Mwaramutse none tariki 21 z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2026 reka twinjiye ku butaka bwa Republika ya Congo mu makuru akomeje kuvugwa muri kano karere. Republika ya Congo ikomeje kuvugwamo iby'urugamba ihangana ritoroshye hagati yabo na M23 ndetse n'abayitera inkunga barimo twirwaneho. Ni imirwano ikomeje gufata indi ntera nyuma ko amaze iminsi hanzuwe ibyitwa agahenge yabase guhagarika intambara by'igihe runaka kugira ngo barebe uburyo bashyira mu bikorwa amasezerano y'ibyo bemeranije idowa muri Katale. Ibigano byakomereje mu Busuwisi, ariko kugeza magingo aya usibye umututu w'imbunda intambara isa n'idahagarara. Ndaje nkubwira ngo byagenze gute. Amakuru aremeza ko Wazalendo uyigaruriye uduce tune muri Kivu y'Amajyaruguru habereye iturika ry'imbunda ziremereye ndetse n'imbunda zoroheje. Abaturage benshi bashyibwuba bati noneho urwa rugamba ruragarutse ku buryo bw'imbaraga. Yego byabaye urugamba rutoroshye, imbaraga zidasanzwe nizo zakoreshejwe muri icyo cyerekezo. Mu gihe nabone imirwano ikomeye yabereye muri Fizi, aho ku masaha ya karekare ibisasu bikomeje gukotsoranira muri Fizi indani teritwari nyirizina. Wavuga yuko muri iyi minsi wajya ngo shitani yahagurukiyemo aho barwana ivumbi rigatumuka. Nawe se kuva mu 23 yagaragaza ko ifite ibice igenza muri ako karere. FARDC niyo yakomeje gusuka ibisasu byinshi mu nguni nyinshi arugana mu Minembwe ndetse no mu zindi nzira batekereza ko barimo M23. Bagomba kwihagarika, bagomba kwirandura muri ako gace burundu, bagomba gusigara bakagenzura 100%. Umutekano wose bakaba aribo bawugenzura. Ako karere bavuga yuko bagomba gushyiramo umutekano uturutse kuri bo nyirizina. Ukurikije amakuru ava indani muri Fizi rero nona hamya neza cyane ibitandukanye mu buryo bukomeye, ariko no ku munsi w'ejo kugeza magingo aya ivyari birimo kubanaguza ibintu byoroshye mu 23 mu gihe yihagararagaho FARDC bazamuraga amarere, ariko ibirego bikomeje kuba ibirego ku by'urugamba ndetse n'abarutangiza. Usibye ibyo ariko nanone M23 yamaganye ibitero bya Kinshasa, ibitero byinshi byagose ari M23 birimo ikoreshwa rya za drone zibasira abasivile ndetse benshi bagapfa uruhuri, bagapfa umusubirizo barashweho na za drone. Ibisasu bya artillery biraswe nyine muri bya artillery, ndetse kandi ukanongeraho imbaraga z'abasirikari benshi bashobora kunya mu gace runaka bakasahura bagakumbanya abaturage. Iyo M23 yemeza yuko ari ibikorwa bidakwiriye kwihanganirwa, ari ibikorwa byo kwamagana. Ndaje mbikubwira. RDF n'Ufaransa binje mu mikoranire mishyashya. Ni imikoranire mishya mu bya gisirikari, aho u Rwanda na France yashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye nyuma y'inama yabereye ku cyiciro gikuru cy'ingabo z'u Rwanda, aho ingabo z'Ubufaransa cyangwa se abagarariye Ubufaransa mu ngabo mu gisirikari basuye uruhande rw'igihugu cy'u Rwanda, maze bakaza gufata ibyemezo cyangwa se bakaza gushyiraho uburyo bwo gukorana, bakasinya amasezerano y'imifatanyirize hagati y'ibihugu zombi. Ibyongeye gutungura buri umwe ndetse no kwemeza uburyo bwo gufatanya budasanzwe hagati ya RDF na Armée Française. Waretse byose nkaza nkikubwira mereye ruhande, mereye kuri tele ku mirongo y'imbere ku rugamba hana kamwe shize inyuma, hago byose nkari gusobanura uko bizakurikiranye. Uti nawera, uti nateye agatebe nanjye nini karibu ndumungu wa kamanzi w'uruwande. Ngaho ngwino tujyane ku musozo. Ikaze kuri mwese. Nizo kuri ubu ngubu ibikomeje kuvugwa cyane no rugamba cyangwa se ihangana rikomeye bivuga ko riri kubera ku butaka bwa Republika ya Congo. Kuva ku munsi w'ejo tariki 20 Gicurasi ku isaha 12 za mu gitondo, ingabo zitwa CY'UMWAKU batazira u Rwanda na twirwaneho bakoze igitero cyo guterana ibisasu mu kirere mu misozi miremire ya Fizi. Mbere yaho ngaho kubw'impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere nubwo igitero cyabereye ahangaha ari special, n'igitero bavuga ko kiri special cyane hagati mu 23 no bahanganye. Byagenze gute? Kuri yo saha ya mu gitondo hagaragaye drone ebyiri zaje ngo zoherezwe na M23 n'abashinja gukorana, ziza imbimbiko zerekeje umujyi umwe ahari FARDC ndetse na Wazalendo. Amakuru yemeza ko izi drone zo mu bwoko bwa combat drones zaje zihetse ibisasu byinshi biturika zitumbereye position ya FARDC. Wakubwira ngo FARDC ntabayihungese yabakubeshye.
nabo ubwabo nk'uko babyanditse mu itangazamakuru zo muri Congo bavuze ko iki gitero cyari umupango ukomeye cyane mu 23. Gusa si ubwa mbere havuzwe drone bateka ko ari bavuga ko ari za M23 cyangwa se RDF ingabo z'u Rwanda dore ko byose bihuza hamwe bagaragaza ko izo drone zaje zifite umugambi ukomeye cyane wo kwataka mu FARDC ndetse no kurizamo Wazalendo. N'ubu rero niko bivuga ko byagenze ako gace kerekejwemo drones za M23 maze baza baje kwibasira FARDC. Bakomeje bagira bati ibi bisasu bikomeje kugeza ubu ngubu birimo kwibasira abaturage n'ibikorwa remezo by'ubuzima n'uburezi, bityo bikaba bigaragaza ko Kigali yiyemeje gukomeza kwangiza amasezerano ya Washington n'ihagarikwa ry'imirwano. Aya amagambo bashyize ku rwego rwa X nko muri icyo kinyamakuru cy'Atazama the same force babigarutseho ngo yuko iki gitero cyegukiye Kigali cyangwa se igihugu cy'u Rwanda, ubwo kino gitero cyo muri Fizi nta kindi kigaragaza usibye ngo amakare cyangwa se kutita ku masezerano ya Washington kw'ingabo z'u Rwanda cyangwa se igihugu cy'u Rwanda, ari nabyo bavuga yuko leta zimwe za Amerika zikwiriye guhaguruka zikamagana leta y'u Rwanda kuba ngo leta y'u Rwanda itubahiriza ivyemeranijwe zo guhagarika intambara ndetse no kuzana amahoro ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Icyakora bakavuga ko izi drone zakubise mu gice gituwe n'abaturage benshi, ikindi kandi cyangiza n'ibikorwa remezo by'ubuzima ubwo ni ibitaro ndetse n'amashuri. Aho izi drone zakubise akaba nta kintu cyasigaye gihagaze, muri make ibyo ari bihari byinshi bikaba byangirijwe n'izi drone. Mu busanzwe ibirego nk'ibi ngibi byo kwangiriza ibitaro, amashuri, kwica abasivili byajyaga bitangwa na M23 ivuga ko drone za FARDC arizo zica zikarimbura abasivili. Kwa FARDC nayo ivuga ibirego nk'ibyo ngibyo zo kuri M23. Bamwe bibona muri buno buryo bubiri. Ubwa mbere FARDC irimo kugambana no gusananira M23. Impamvu nuko yo bayumva mu gihe M23 n'ubwo ivuga basa n'abatayumva, imiryango mpuzamahanga isanisha amatwi ngo ntiyumve M23. Icya kabiri nuko ba M23 bakomeza kwitunga gatoki, ariko kwitunga gatoki bihwanye no gutunga gatoki igihugu cy'u Rwanda kugira ngo bakibone nk'agashoza ntambara ndetse n'umwanzi w'amahoro n'umusuzuguzi cyangwa se abasuzugura leta z'ubumwe za Amerika. Muri make no kwashumuriza leta z'ubumwe za Amerika bati ni mwebwe mukoze ibitero, ngaho ni mwisobanura imbere ya Donald Trump. Ikindi nukuba ibyo bitero kuvuga ko ari M23 bitangije nyirizina, nuko ya M23 bayigaragaza nk'impamvu yo kurasikaho ku buryo ntagomba gushinja FARDC kwa barashye kuri M23 kuko ngari boga bagashoza ntambara cyangwa se baba babikuruye intambara, ubwo kubw'ibyo barasikaho nyine bikumvikana. Ubwo hatsindwaga ngo u Rwanda ngurushyikiye M23 ngo rwongeye gutera ibisasu hamwe n'indege zijya pilote ku bitaro bikuru by'ubuvuzi bya Itombwe biri imikenge, bityo ngo bishobora akagace kamaze kwamburwa farumasi n'ikigo nderabuzima mu miterere ikomeye. Amakuru aturuka muri ako gace kandi aravuga ko abaturage bakomeretse ndetse n'amazu menshi yasenyutse. Byose biturutse kuri ino bitero ngo za M23 byibasiriye FARDC na Wazalendo, aho ibitaro na farumasi byashenywe muri Itombwe ugana muri Mikenke. Icyakora iki FARDC itangaza nge nawe tukiziho gute ko muri Mikenke harimo abasekari ko kuba FARDC bahambuye 23. Tukaba tunazi ko 23 ibonye uburyo yahita yinjira muri Mikenke iturutse muri Minembwe maze ikavanamo FARDC ikongera kwisubiza icyubahiro muri ako karere. Ari nabyo bitekerezwa ko ibyo bitero za 23 bigamije guca intege FARDC muri Mikenke, maze 23 gatangiza igitero cyo ku butaka kijya kwisubizana n'ura gace kabo ka Mikenke, uko babazi neza ko bamaze guca intege abarwanyi ba FARDC ndetse na Wazalendo bari muri iyo nzira, bakagaragaza neza ko nta bushobozi bafite bwo gukumira abarwanyi. Hari abarwanyi bakomeye benshi muri make ba M23 bashobora kuza muri izi nzira. Bretse FARDC yifuza gutsinda M23 ikinjira muri Minembwe. M23 yifuza gutsinda FARDC ikazamuka igatobo ikafata igice cya Mikenke, ikongera ikazamuka igahuza na ruguru muri za Ruhinja, aho bafite uburyo nanone bw'imikoranire n'abasirikari baturuka mu gice cya Bukavu. Ibi ngibi bikabisobanura neza cyane ko buri ruhande rwose rwumva rwatsinda. Gusa FARDC ikabihamya neza cyane ko M23 ari ngombwa cyane kwihagarika kandi bayiryoza n'ibyaha by'intambara. Bavuga ko M23 ikorera ku butaka bwa Congo kuko ngo nibo bakoze aggression, ngo n'igitero bagaze kuri Congo. Bavuga nyine ko M23 ari umwanzi wa Congo, ni make ari umunyamahanga wa Repubulika ya Congo, impamvu byita aggression cyangwa se aggression, n'igitero gikomeye cyose ikindi gihugu. Ibi ngibi nubwo M23 bihakana
kavuga ko irwanira uburenganzira bwayo nayo ubwayo yirwanirira bitandukanye n'ibivugwa na FARDC cyangwa se ubutegetsi bwa Kinshasa ko M23 ari abanyamahanga cyangwa se abanzi b'igihugu muri rusange, kandi bikabigaragaza neza cyane ko hari ikibazo kiremereye. Hanyuma ikindi wamenya nuko ngo umunsi umwe gusa Wazalendo nayo bivuga yuko itigeze na rimwe yicara mu gihe muri Kivu y'Amajyepfo byimeze gutya, ubwo twinjiye muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko muri Kivu y'Amajyepfo turanagaruka. Nuko nagira ngo manze mubwire ibijyanye na Fizi, uburyo bihuza n'u Rwanda ndetse n'uburyo bukomeye cyane ibitero byabaye. Kabone n'ubwo imibare itatangajwe, abasikari ba FARDC bakomerekeye ni benshi, gusa mu gusubiza kwa FARDC byari umuboro gukomeye cyane, cyangwa se byarukurira kw'imbunda zikotsorana zisakuza na za drone za kamikaze. Turaza kumva M23 byivugira uko byagenze, gusa reka tubanze duheranga. Ndaza kubwira impamvu nahise mbikomerezaho, nuko harimo ikintu gikomeye cyane M23 yabanje yasobanura ikagishyira ku karubanda, ariko abandi bakaza bakinyomoza. Ntawe wacyumva utamaje kumenya ibintu byo muri Kivu y'Amajyaruguru. Rero mu munsi umwe gusa Wazalendo yohereje mu duce twinshi two mu murenge wa Katoyi abasirikari bayo mu gace ka Masisi ari two Mitimingi, Musonze, Muremure, Gashamba, Katoyi-Centre na Cheza Ruhimbi, nyuma yo kwirukana w'ingabo za M23 batazira ku ingabo z'u Rwanda. Nkuko abazalendo ubwabo bavyemeza, aka gace cyangwa se localité, aka gace ka Katoyi nyuma yo kukigarurira bamaze kwirukana muri 23 tariki 21 z'ukwezi kwa gatanu. Icyabayeho nukoherezayo abasirikare benshi baje gutanga renfort cyangwa se gushyiramo uburinzi ndetse no kugenzura ziriya duce tundi two muri Katoyi, harimo Masisi, harimo agace ka Mitimingi, Musonze, Muremure, Gashamba, Katoyi-Centre, Cheza Ruhimbi. Utwo duce twose twagezwemo n'abazalendo. Gahunda y'abazalendo ariko acungira umutekano bizuzuye kugira ngo M23 itazongera no kurota mu nzuzi igaruka muri izi nzira, cyangwa se yongera kugaruka muri ibyo byerekezo ngo igire ikintu na kimwe yahakorera, kuko bigaragaza neza ko hari uburyo biyumva, hari n'uburyo bumva ashobora guhangana na M23. Igikomeza kuvugwa ni iki? Nuko iyi mirwano ikomeye yabaye mu buryo bw'imbaraga, kandi Katoyi nubwo tariki 20 itabayemo imirwano, kuko imirwano yasoje tariki 19, tariki 20 bongeye kugaragaza neza bahagaze muri Cheza Ruhimbi ko bafite ibikoresho byinshi bazanye. Buretse muri Kivu y'Amajyaruguru bitangwa mu Kivu y'Amajyepfo. Muri Kivu y'Amajyaruguru ibikoresho byose bizanirwa abarwanyi ku bintu imbere ku rugamba bizira hamwe, ari bizaniye FARDC nk'igisirikare cy'igihugu, ari bizanirwa Wazalendo, byose bizanwa n'amakamyo amwe aparika mu gace ka Pinga, maze bigakwirakwizwa mu giturage, mu gihe ibindi binyuzwa muri Rutoboho bikagenda munsi gato y'akazinga binja neza mu gice kigana muri Katoyi, bigahabwa abaturage bigahabwa abasirikari barimo FARDC ndetse na Wazalendo kugira ngo bajye ku mirongo imbere ku rugamba batangize intambara yeruye. Nimba ari ikintu gikomeye cyane ni urwego Wazalendo imaze kugezwa ku butaka bwa Kongo, kugeza ku rwego iri gufatwa nk'igisirikari cya FARDC ubwacyo, ndetse icyo FARDC ihabwa ari nacyo Wazalendo ihabwa, kugira ngo birinde cyane cyane ko ibyaha byakomeje gushinjwa Wazalendo na FARDC bitakomeza, ariyo byaha by'ubusahuzi ndetse n'ubusamba byarangwaga muri bano basirikari, uburyo byatukishaga leta ya Kongo. Gusa ibi babisabye n'ibihugu z'i Burayi, babisabwa n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ko bakwiriye kwirinda ibizaba ko bizagenda kose kugira bigaragare neza ko bari abere umwanzi arimo 23. Nkuko nari nabikubwiye, ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu 2026, misozi miremire ya Mwenga na Fizi nigeze rya pilote ngo za M23 zagabye mwitero, ndetse ikavuga ko hari abaturage bapfuye. Nukubera iki? Kwa kabiri tariki 19 Gicurasi na 2026, Wazalendo yari hanangirije ibinyana turabizi na FARDC bari barashe kuri 23 ho muri Minembwe binyuze mu nza zitandukanye kuva neza mu gace ka Kalinzi. Ibi twarabyumvise, byumve neza. Ni Wazalendo na FARDC bati baturutse mu gice cy'Uburasirazuba batera mu gice cy'Uburengerazuba, ubwo ndavuga mu gice cy'Uburengerazuba na hari Minembwe uturutse mu Burasirazuba mu bice FARDC na Wazalendo bahagazemo. Gusa bakarasa ngaho bafite position ziri hakurya mu gice cy'Uburengerazuba nanone ari kurenza Minembwe mu nza turuka Kamitunga zijya muri Mwenga. Hanyuma akaba n'abandi basikari ba 23 bamwe bari imbere muri Kasika uvuye kuri iyo axe, abandi bakaba epfo hafi ya Mikenge bari kucungana n'abaruguru bakanacukana nabo hirya, ariko kandi n'ibiti gutanga renfort ku rwagati muri Minembwe. Ihuriro rya M23 rero
byavuze ko byagabye igitero gikomeye cyane kuri FARDC, ariko bateye mu gice kigana mu Mwenga ndetse na Kamitunga ku mpamvu ebyiri. Ni nabikubwiye mu minsi ishize yuko abasirikari guturuka mu nzira ya Shabunda bamanuka muri Mwenga kandi ku bwinshi n'ibikoresho byinshi, basa n'abagiye gutanga lanfol kuri FARDC kugira banganiramo 23 bayihagarike muri iziriya nzira zigana muri kiriya cyerekezo, bitewe n'uburyo bazanye lanfol nyinshi, ndavuga ibikoresho byinshi bya gisirikari ngo bakoreshe mu kugaba igitero gikomeye cyane muri indani mu Minembwe, ariko wavuga ngo bashaka gufata M23 iri muri Mwenga mu gace ka Kasika, hanyuma bakanakomeza bamanuka mu Minembwe mu buryo wavuga ngo buri strategique bapanze neza, ariko bwo kuburizamo M23 ngo bahure na bagenzi babo baturuka Poizelo, Kalunzi ndetse n'agace ka Gana muri Musambia bafungiremo hagati M23. Uri M23 wakora iki? M23 cyahise ikora nugaba igitero gikomeye cyane kuri position iturutse mu Mwenga ngo bahagarike iyi FARDC na Wazalendo bacunge ko ziranzira za ruguru zimeze neza, ubwo nyine zigana hino ho muri Minembwe. Ubwo wahitubwa ku bice bya Gitavi, ariko uturutse agana haruguru mu gice cy'amajyaruguru y'Uburengerazuba, watuka mu gice cy'amajyepfo y'Uburengerazuba ukajya mu gice cyitwe nka Rudego, ariko nka Gakenge, ariko nanone uturutse mu gice cy'amajyepfo nyirizina. Ariko hakaba hari ni izindi nkuru nyinshi ashobora kunyuramo mu gihe baba bamanutse ku bwinshi. Bakeneye rero protection cyangwa se uburinzi bagahangana na 23 kugira ngo nabo birinde ko 23 yazababurizamo cyangwa se FARDC yazatakaza agace maze igihe kinini komanga mu gatuza ahubwo igomba kwisubiza. Ni mu gihe 23 nayo igaragaza neza cyane ko idashobora kwihanganira gutakaza agace nk'aka ngaka, ahubwo ari gukomeza kurwana kugeza ku mwuka wa nyuma. Tukivuga kuri ivyo ngivyo rero, makuru atangazwa avuga iki? Nk'uko amakuru menshi ashingiye ku makuru atangwa na Wazalendo abivuga, Moise Nyarugabo president nabandi ngo nabagomba kuzaryozwa ibyo byabo ko ngo mani manika kuri X biza ku rwego bibasira na president w'igihugu cy'u Rwanda avuga yuko ari we nyine abayaza n'ibibazo byo muri Congo. Makuru kandi avuga ko amakamyo menshi yuzuye amasasu, intwaro, ibiribwa n'imiti yamaze kwitegura kunyura mu nzira ya Bukavu, Uvira, Baraka, Minembwe. Izi modoka zigaragazwa nk'ubufasha n'ubutabazi bugena abaturage b'abanyamurenge bo muri Minembwe n'uturere tuyikikije n'ubw'inzira y'indege cyangwa se inzira itameze neza, inzira y'indege nyine yo muri Kavumu. Ibi ngiye mvuze ni biki? Hari amakuru yaramaze iminsi atangazwa ko MONUSCO abo ku ruhande rwa Médecins Sans Frontières bari gutegura uburyo gutanga lanfol cyangwa se gutanga ubufasha ubutabazi ku basivile bo muri Kivu zombi. Ubu rero bakari kureba uburyo bageza ibyo byo kubafasha muri Kivu y'Amajyepfo mu nzira zitandukanye. Ari no mpamvu babanje gusaba uruhande rwa M23 FARDC na Wazalendo kuzorohereza abazanye ikorwa by'ubutabazi, niho baratseho niho bagiye icyo babatwara kugira ngo bahe abaturage inzo bakeneye, muri make babafashe mu buryo bwo kuramira ubuzima bwabo, dore ko benshi bibereyeho mu buryo bw'ubuhunzi. Ibi nanone kandi bikavugwa yuko birimo nanone abafasha benshi, abasirikare ba Wazalendo ngo barimo gusaba ko inzego z'ubutasi zongererwa imbaraga, kandi barimo gutangaza ko hari umugambi wihishe inyuma y'ikurwa ry'ingabo z'u Rwanda muri cya gice kigana muri Uvira. Bemeza ko ikurwa ry'ingabo ry'igisirikare cy'u Rwanda ngo mu buryo bw'ikinyoma rishobora kugaragara vuba ahangaha muri ako karere, mu bice byose bivuga ko bavuyemo, haba muri ako gace aba ndetse no mu gace ka Gatoyi muri Masisi. Abantu bose atekereza ko M23 yavuye batazira ku ingabo z'u Rwanda ngo ntabwo babishyira amakenga isa ku yindi, bishoka cyane cyane yuko byange bikunde bakongera kugarura intambara ku buryo bukomeye, cyangwa se bazana urugamba ku buryo budasanzwe muri ako gace, kandi ngo ibyo bitazatinda bazanabikora cyangwa se bazagaba icyo gitero bakaba bazigaragaza nk'abantu batavuye mu gace bagiye burundu y'ijana ku ijana, ahubwo bagihari bagicungacunga bagitegereje gukora igikorwa gikomeye cyane cyo kugaba igitero cyangwa se cyo kurwana. Kuva kwa 2/19 Gicurasi 2026 nkuko amakuru abyemeza, kugeza kwa 20 Gicurasi saa 4 n'igice za mu gitondo ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa zongera ibitero byazo mu bikirere ku duce dutowe ngo twa Kalinzi,
Bidegu, Gakenge bakoresheje indege za pilote zo mu bwoko bwa Kt6 ndetse n'indege za pilote za kamikaze mu bikorwa z'iterabwoba by'urugomo. Iyi ne 23 so yitangazo igaragaza neza ko banganye n'ibitse bituka kuri FARDC kandi ari ibitero biremereye cyane byibasira tuduce. Umva none 23 isobanura igitero cyabereye mu Minembwe. Baremeza ko ibyawe tariki 19 by'isumi tariki 20 ku isa 4 n'igice kandi ibitero bigezwe n'indege za Kt6 ndetse na kamikaze drone ari ibitero bibi cyane byibasiriye uduce turimo abasivile, uduce dutuwe cyane ku buryo bukomeye cyangwa se mu buryo budasanzwe. Hakabamo imirwano ikomeye cyane yo gutera hama. Usibye aya magambo yatangajwe na Lawrence Kanyuka ashimangira ibitero byagabwe ku Minembwe ndetse n'ibyakoreshejwe, yongeye kuvuga ko kuwa gatatu tariki 20 Gicurasi saa moya n'igice za mu gitondo nanone izi ngabo ze zagabye igitero gikomeye mu gice twa Katoyi nabyo arabyemeza, kandi bikaba bigaragaza neza cyane ko byari ibitero biremereye byo kwibasira abasivile nanone nkuko Lawrence Kanyuka yabivuze. Nyuma ibi bisasu by'ubunyamaswa ngo kandi bitamenyekanye byakozwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa bitana abaturage benshi y'inzakarengane, bigasenya amazu n'ibikorwa remezo bikomeye ndetse n'abaturage benshi bakava mu byabo ku ngufu. Niyo magambo ya 23 yatangaje ikomeza igaragaza neza cyane ko ari byo kwamaganira kure ndetse ko 23 igomba kuzabiryoza FARDC ndetse ubutegetsi bwa Kinshasa bagomba kuzabyishyurira ikiguzi gikomeye cyane, kuko bigaragara neza cyane ko ari bo base bayazana na ba nyirabayazana bibi bibazo biri kubera mu Minembwe. Bigarukire kuri aya makuru ajyanye n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Hari impamvu ingabo z'igihugu cy'u Rwanda zishinzwe kuba muri Congo ndetse kugeza ku rwego benshi bishimiraga cyane cyane hano Leta zimwe za Amerika, akumva yuko ubu nta wacira karutega ingabo z'u Rwanda bitewe nuko zatakaje isura zayo, isura y'ingabo z'u Rwanda bitewe n'ibitero bakora ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ubu rero ho byahindutse, Ufaransa n'igihugu cy'u Rwanda mu bufatanye bwa gisirikari kandi ubu bufatanye bukomeye. Mugabe ingabo z'Abafaransa zishinzwe Afrika Major General Pascal Yani arimo gusura u Rwanda kuva ku ya 18 kugeza ku ya 20 Gicurasi no 26 yasura u Rwanda. Banguruze ko rwarangiye ku munsi w'ejo, aho yasuye cyane cyane na Minisiteri y'Ingabo z'u Rwanda bakagirana ibiganiro. Minisitiri w'Ingabo Juvenal Mariza Munda ndetse n'umuyobozi mukuru w'ingabo General Mubaraka Muganga mbere yo kwitabira inama y'akazi mu buyobozi bukuru bw'ubutwererane mpuzamahanga bwa gisirikari. Ibiganiro byibanze ku gushimangira ubufatanye hagati y'ingabo z'Ubufaransa zishinzwe Afurika n'ingabo z'u Rwanda, aho bemeranyije gukorana. Ya 19 Gicurasi Major General Pascal Yani yasuye ikigo cy'amahugurwa cy'ingabo z'u Rwanda Igabiro. Uyu munsi yatanze ikiganiro kandi ku banyeshuri bo mu isomo ku ya 20 uvuga nyirizina, yatanze abanyeshuri mu isomo ry'ubuyobozi bukuru n'abakozi mu karere ka Musanze abaha ubumenyi ku cyerekezo cy'ingabo z'Ubufaransa ku bijyanye n'umutekano muri Afurika, aho yabaganirije akabereka yuko umuyobozi mwiza cyangwa se ukwiriye agomba kuba afite icyerekezo cyiza mu kurindira umutekano buri muntu wese nta vangura. Nubutse ko igihugu cy'Ufaransa ni kimwe mu bihugu bifite igisirikare gikomeye cyane muri European Union, ariko ni kimwe mu bihugu byimaze iminsi bishinja u Rwanda kuba muri Congo, ariko ibyo hirya yaho haba ari diplomasi ibihugu zombi bigomba kungukiramo, ari nabyo benshi batungurwa nabyo iyo babonye habayeho ubufatanye nk'ubwo ngubwo. Ni nk'ubwatunguranye nano igihe bamenyaga ko u Rwanda ndetse na Amerika bagiye gufatanya kubaka ingufu za nucleaire, aho benshi baje bati none ubu ibintu ni gusa fatanya ku Rwanda ndetse n'igihugu cya Leta zimwe za Amerika mu kubaka ingufu za nucleaire. Yes, izo birakorwa kandi gakorwa neza isuku bitewe n'inyungu ibihugu zose babifite muri ibyo. Kuri uyu wa mbere tariki 18 Gicurasi na 26 saa 7:45 za mu gitondo ngo z'amanywa ni saa 5 saa 4:45 za mu gitondo, imitwe y'FDLR yinjiye mu mujyi wa Bambo cyane cyane mu gace ka Kabanda, aho bishe umuturage w'amahoro witwa Nzirorera Sekuye w'imyaka 77.
abo bagabye igitero banakomeje gushimuta abandi basivile babiri ari bo Munenge Samuel na Karuhije Innocent mu gace ka Kabuye. Bati ibyo ngibyo nibyo kwamaganira kuri ari M23. M23 ihamye ibi nayo ikishinjwa na FARDC gukora ibikorwa bitari byiza mu gice bagenzura ndetse yewe n'uduce bagenda bavamo bakagasiga bakozemwo ibikorwa by'amabara uburyo bazakunda bisuke kuri FARDC. Kurande rumwe bashyikiye M23 bakavuga ko ibyo ngibyo rwose ari kwabeshya ko batakora ibyaha bingana gutyo. Kundi ruhande bakavuga ati none FARDC yagira igiti kuri ibyo byaha bingana gutyo. Nabyo bwabye gakomeza kubera abenshi ishora mahanga. Gusa bikaza kumira ari kuri M23 igihe imiryango mpuzamahanga isa n'iyinjiye muri icyo kibazo kandi bagashinja M23 ibikorwa by'urugomo ndetse n'ibyo bwicanye nka Human Rights Watch. Nubwo rimwe na rimwe vuga ko Human Rights Watch hari impamvu nyirizina ituma bakomeza kuba ku ruhande rwa Republika ya Congo cyangwa se bashyigikira Congo cyane kurusha gushyigikira M23 nk'abafite ikintu cy'ingenzi cyane baca kuri leta ya Congo cyangwa se bafitanye deal baziranyaho. Iyo ni imirwano yabaye. Gusa hari amakuru y'uburyo butatu ugomba kumenya nona. Icya mbere, urugamba rwo muri Kavumu ntabwo rurarangira. Nubwo M23 gusunika yigize inyuma FARDC na M23 nayo Wazalendo ruvango Mbayo, Murangara n'agace ka Bonyakiri. FARDC nayo guhita imanuka uri kugenda yerekeza muri Rwiro, ahandi muri Katana, ahandi bagasubira nk'ari kurwana n'igisubizo inyuma gato muri Kalonje ariko bashaka kumanuka muri Nyanya City ngo agote n'ubundi umujyi wa Kavumu n'ikibuga cy'indege cya Kavumu. Ni mu gihe abandi bari ku ruhande rwerekeza muri Bunyakiri bari gutera basubiza inyuma muri Kawuzbiega ngo batere berekeze mu nguni none zigana neza mu marembo y'agace ka Katana basa n'abinjira icyarimwe bahuje na bagenzi babo baturutse muri Murangara ndetse na Kabamba basa nkaho guhuza n'ubundi nabo muri Mbayo bakora icyo gitero gikomeye twakita ngo inkubirizi cyangwa se gukumira imponde zose maze M23 bakisanga rwagati n'urusasu rwinshi. Nyuma ariko amakuru amwe agashimangira cyane ko ibi birimo kuvuga mu gihe nanone bivuga yuko FARDC ikimara guhangana na M23 ngo hari imodoka ebyiri zazamutse sangaho zerekeza mu gice kigana muri Minova zipakiye abasikari bamwe benshi bakomeretse kuri M23 ndetse ngo bishoka cyane ko arimo n'imirambo ya M23. Gusa amakuru ntago wavuga ko ari yo kwizerwa kuko ntaruhande rwa M23 yatangaje ndetse Wazalendo nabo ubwabo ntibavuze imibare y'abasikari cyangwa ko batwawe nayo mabisi n'izo tata izo modoka za gisikari bavuga ngo nani umubare w'abangana gutya n'abasikari bangana gutya usibye kuvuga gutyo gusa. Ibyo rero kubyizera kwemeza ko ari 100% ukuri biragoye cyane. Kuhande rwa FARDC nayo bikavuga yuko hagaragaye kajugujugu imwe yaguye mu gace ka kerekeza Shabunda ariko bikavuga cyane ko baguyemo nyuma yuko amaze iminsi bigaragara ko abasikari benshi bari kugenda bazamuka cyangwa se bava mu bice bitandukanye mu bice byo muri Minembwe. Ubwo abo banyuzijwe mu gice cya Baraka baje kwitabwaho ariko amakuru akaba kwemeza yuko bashobora kuba batari kwitabwaho neza bagiye kujyanwa kuvurirwa ikindu cyangwa se bagiye kuvurirwa mu gice cya Kisangani batwawe n'izikajugujugu. Andi makuru akemeza yuko byaba ari bikoresha ahubwo byaba biri kuzanirwa FARDC. Ibyo navyo ntabwo biragenzurwa neza kandi kukubwira twemeze iki cyangwa kiriya urabizi neza ko iryo kosa tutarikora. Amakuru yako yatangajwe niko tuyaguha maze ne tukamenya ngo iminsi iri imbere hatsiki yatumenya kamwe ku kandi. Uyu mugabo ugiye gusora Republika ya Congo wavyizera ndavuga Tshisekedi Chilombo president wa Republika ya Demokarasi ya Congo agiye kwakira president wa Leta Zunze za Amerika Donald J. Trump. President wa Leta Zunze za Amerika Donald Trump ibiga asubye muri Afrika wabibara nimba hari ibisusa. Usibye kuvuga yuko Donald Trump adakunze kugira uruzinduko kuri Afrika usibye mu nama zikomeye cyane yaba yaragenzemo zidasanzwe mu buryo bukomeye cyane bw'umwihariko ubundi kuza gusura igihugu muri Afrika bisa naho bitanazwe ko byigeze byabaho n'umunsi warimo wango agiye gusura igihugu cya Afrika byari bigenze ute. Ibyo ntago ari kenshi bikunze kuvugwa. Ingingo kamaje kura muri Afrika wazibara muzinduko yakoze mu mwaka wa 2025 ukwezi kwa 12 ngo Trump n'abayobozi bo muri Amerika bafatanije nawe gusinya amasezerano ariko sinyigwa Washington nubwo byari bibazo bya Afrika afite mu biganza ntigeze aza muri Afrika. Urundi ruzinduko ruvuga ngo yawe yarakoze nabwo mu buryo bw'ibitekerezo n'uruzinduko rujyanye no gutegura visa z'abinjira muri Amerika bo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ubwo nizo ndi kuvuga ibyandikwa n'urukuta rwa Wikipedia nk'inzinduko ngo Trump yakoze uzumve ngo urundi ruzinduko ni amasezerano yakozwe ku mabuye y'agaciro Mineral Rights and Coalition aho Trump n'ubutegetsi bwe basangiye n'ibihugu birimo ibyo muri kano karere
kuganira ku bijyanye no gufatanya amabuye y'agaciro. Harimo igihugu cya Congo, hajyamo igihugu cya Angola, harimo igihugu cya Zambia. Ibyo nibyo byabaganiriye ku bijyanye n'ibuye ry'agaciro. Hanyuma ibindi wamenya nuko Donald Trump urundi ruzinduko ari gukora muri Afurika muri iyi minsi ni urwo kugaba igitero muri Nigeria. Naho uruzinduko rwo ku butaka, Trump yigeze kwita Afurika muri manda ye ya mbere ngo ni toilette, ubutaka bwa toilette, ubutaka bw'abanyamwanda. Ntibizwi neza niba bapfa gukandagiramo, ariko atigejwe i Kinshasa nk'uko byatangajwe n'abashyigikiye leta. Perezida wa Amerika Donald Trump mu kuboza azasura Kinshasa ku butumire bwa Perezida Tshisekedi hagiye kubakwa kandi ambasade nini ya Amerika kugira ngo irusheho kuba nziza nk'iyo mu Bushinwa. Ni ambasade nini cyane igiye kubakwa i Kinshasa ya leta zunze ubumwe za Amerika, igiye kubakwa ari nini, kandi mu kwezi kwa 12 Trump azasanga yaruzuye, abaza baje gushora mugenzi wa Republika ya Congo Tshisekedi kugira ngo bafatanye cyangwa se bemeze uburyo bw'ubucuti. Amakuru yemeza yuko Tshisekedi na Perezida Trump bifuza kugira Congo umuvandimwe cyangwa se umufatanyabikorwa w'imena wa leta zunze ubumwe za Amerika, na cyane cyane ku mutungo kamere ifite Congo. Amerika rikaba yifuza gushinga y'amatako n'ibirindiro binyuze mu buryo bwa diplomasi no kwigarura kino gihugu cya Republika ya Congo mwibanga, beda kuba dakoresheje igitugu cy'imbunda cyangwa se umututu w'imbunda, ahubwo binyuze mu bufatanye bwa nyabwo. Ibi bamwe bavuga yuko ari byiza kuri Congo, abandi bakabyamagana akavuga ko rwurisha ubutaka bwa Congo n'ubutare bwa Congo cyangwa ubutunzi bwa Congo. Ebola ko yakamejeje bahu Ebola imeze nabi. Nyuma y'amasaha make imipaka ihuza u Rwanda na Republika ya Congo mu karere ka Rubavu ifunzwe kubera icyorezo cya Ebola. Kuwa mbere tariki 18 Gicurasi 2026 indi mipaka ibiri yo mu karere ka Rusizi nayo yarafunzwe bitewe n'ikino cyorezo cya Ebola gikomeze kuvuza ubuhuha. Aya makuru yahamijwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi, aho bwemeje ko imipaka ya Rusizi ya mbere n'iya kabiri yafunzwe mu gitondo cyo kuwa mbere mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya Ebola gikomeje gufata indi ntera muri Congo. Sindayiheba Fanuel, umuyobozi w'akarere ka Rusizi, yabwiye ikinyamakuru Imvaho Nshya ati imipaka ya Rusizi ya mbere na Rusizi ya kabiri ibaye ifunze by'agateganyo mu rwego rwo kurwanya no gukumira icyorezo cya Ebola cyagaragaye mu baturanyi ya RDC. Abanyeshuri, abakora ibikorwa by'ubutabazi, abatwara ibiribwa ndetse n'abatashye iwabo barakomeza koroherezwa gutambuka. Akomeza agaragaza neza ko iyo gahunda ihari. Yakomeje asaba abaturage gukomeza ingamba zo kwirinda, harimo gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, kwirinda gusuzanya intoki, kwirinda ingendo zitari ngombwa cyane cyane ahantu hagaragaye icyorezo cya Ebola, kwihutiza kujya kwa muganga mu gihe ugaragaje ibimenyetso birimo umuriro mwinshi, kuribwa mu ngingo, kuva amaraso n'ibindi. Makuru aheruka muri Congo mu cyumweru gishize agaragaza ko mu ntara ya Ituri habonetse umurwayi wa Ebola waje agera mu gice cya Congo icyo muri Goma. Wa gatandatu ikigo gishinzwe kurwanya no gukumira indwara z'ibyorezo muri Amerika cyatangaje ko abanduye bagera kuri 336 mu gihe hamaze gupfa 87. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO ryo ryatangaje ko uretse muri Congo na Uganda naho hagaragaye umurwayi umwe wa Ebola ahitabwa mu bitaro by'i Kampala. Inzego z'ubuzima zikaba zikomeje kurikirana iki cyorezo gikurikiranira hafi ngo ariko kitakwira mu karere. WHO ivuga ko icyorezo cya Ebola kimaze kugaragara muri Congo no muri Uganda inshuro zisaga 20. Ikaba yaragiriye inama ibyo bihugu gutangiza ibihe bidasanzwe kugira ngo bihangane n'icyo cyorezo. Abaturi mu mupaka wa Kamanyola unyuruze mu murenge wa Bugarama bavuga ko ufunguye, ariko nayo ingamba z'ubwirinzi zirakomeje kugira ngo harebwe ko iki cyorezo kizajya mu Rwanda. Ni icyorezo kibi na COVID bamwe barwaraga ntibamenye ko bayirwaye. Iki ngiki cyo kica nabi kandi gifata vuba kikanica vuba. Niyo mpamvu ukirinda ari by'ingenzi cyane. Mwirinde rero, uyu munsi wabereye mwiza, haye muronke kandi mukomeza kugira amahame yo kwirinda kino cyorezo, kino kinyagwa kitabanyambura. Mugubwe neza, imigisha n'amahirwe kuri mwebwe. Shalom.